ndizera yuko kandi mukomeje kugubwa neza muri rusange ndabasuhuje mwese rero aho muherereye hose imana iwawe umugisha mu byo murimo murakora kandi iba yo gutera imbere we bitameze neza kandi niwe uzera imana kandi nabwo abibuze kugenda neza ndabasuhuje rero namwe birwota amasimbi by'umwihariko rero nabo mu rwanda mu mpande enye z'isi mu mpande enye z'isi cyangwa se impande enye z'u rwanda by'umwihariko rero turabasuhuje hagana rero man da zai sisi inda australia bari canada a bari USA, a bari nasa kingdom a wasu bizineza yuko amajwi yacu a gatanu uku rero by'umwihariko kandi nabo muri kongo turabasuhuje nubwo kandi bitameze neza n'abaturanyi bacu bo Burundi nubwo kandi ibyakaze hagati rero turabasuhuje cyane makuru yacu rero reka tuyahere mu burasira zuba bwa kongo makuru yacu ariko nanone kandi turaza kwibanda ku makuru ya m makumyabiri ubujye ndetse yaje kwakira abasirikare b'ibikonyozi ndetse ba faridese baje kwiyunga kuri m makumyabiri andi makuru nanone kandi ngo hakujya mu burundi ngo igezwe imbonerakure zatangiye kwataka abo mu bwoko bw'abanyamurenge cyangwa se mu bwoko bw'abatutsi agatangariko nanone kandi ndazakubwira yuko muri afurika y'epfo umudepite rero ukomeye yagize ati ingabo zacu za afurika y'epfo ati ndetse zizasebera mu burasirazuba bwa kongo aho zizaba zihanganye ni iya emu makumyabiri na gatatu ni ikaze ku makuru yacu rero aho wakanda sabusikarayibasi aho gato cyane maze ubundi ukabana natwe gatanu ku kandi maze ubundi ukajya ubona amakuru ari epudayiti ariko hagati hari n'umudepite wundi nawe kandi baje kweguza waje kweguzwa na seni ni ikaze rero ku makuru yacu amakuru yacu rero arika tuyahere mu burasirazuba bwa congo nk'uko bisanzwe ndakubwira yuko kandi m makumyabiri ubu ngubu iryamuye amajanja aho ndetse si binavugwa nize yuko ubu mu gace ka sake mu duce tumwe na tumwe twinshi yaratwigaruriye aho ndetse si kandi ikomeje gusubizayo ibitero bigiye bikomeye cyane hagatanga bikavugwa nize yuko amabomba abavuze ubuhuha bityo rero bikavugwa nize yuko ibi bihugu byohereje ingabo za sadeke byatangiye gushya babwishye cyane byemezwa nize yuko ingabo zo mu gihugu cya alizobita y'epfo arizo bita sandef byavuzwe neza yuko n'uyu mudepite bita kobosi yavuze ati rero uko byagenda kose ati icyo tuzi neza cyo nuko izingabo zacu za sandef zizaba zigiye kunganira sadeke ati uko byagenda kose rero zizasibira imbere ya emu makumyabiri na gatatu bitewe n'urubaraga kandi emu makumyabiri na gatatu ubabona ifite ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko kuva em makumyabiri yahanuriye indege ya drone bivugwa neza yuko rero aje kuzamuka umwuka mubi cyane hagati kandi yaba bagabo bohereje ingabo za sadek mu burasirazuba bwa kongo ari nabwo ndetse kandi uyu mudepite yabishyize hagaragara ndetse anabivuga neza cyane avuga yuko iyi sandef kuba kandi yarashoye makayabo k'amafaranga uko byagenda kose yabigize mu magambo make cyane aho yagize ati uko byagenda kose ati twebwe turabona ngabo za nshuro zizasembera ku butaka bwa kongo ati kuko ati biragaragara ati kuko byanga byakunda ni ikibazo kigize kitigeze kiganirwaho ni umwanzuro bifatiye ku giti icyabo. ariko nanone undi kandi andi, andi makuru yihutirwa cyane n'amakuru amakuru avuga yuko umutwe emu makumyabi na wemeje ko koroneli bahati baringene ariwo bita sadamu ari nawe ndetse mu basirikare bakuru benshi ndetse bawiyunzeho bavuye mu ngabo za repubulika na demokarasi ya kongo ariyo bita farides eli makumya na gatatu yiyemeje ko uyu mu ofisiye mukuru ndetse wayiyunzeho biciye muri majoro uwiri ngoma ndetse uvugira igisirikare cyayo uyu musirikare kandi yunzemo ko ari yunzemo ko uriya wa koroneri wabarizwaga muri burigade ya makumyabiri na rimwe yamaze ndetse gusanga ingabo mutwe wa mutwe muri rucuro Ni kwa gatatu tu tariki ya cyenda muterama nibwo kandi M23 yemeje aya makuru ndetse ko hari abo ofisiye bakuru abenshi ndetse ngo nabato bakomeje kuva muri FRDC bakayiyungamo hagati ari bikavugwa neze yuko urugamba ndetse ngo bagiye gukomanga igikopo na mikino ari nabwo ndetse kandi M23 yakomeje iserebrigirizi nibyo koko ahangariro ari nabwo bakomeje bagira bati mubo mubo, mubo, mubo umutwe wemeje ati kandi ko wamaze wamaze kunguka atarimo na koroneri biyoyo joswa m makumyabiri na gatatu iri mu mitwe ndetse igize ihuriro ariyanse forever kongo ryashinzwe mu mwaka ushize ni ihuriro kandi riyobowe na koroneri Inanga wahoze ayobora komisiyo y'amatora muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse kandi rikaba rifite umugambi wo gukuraho ubutegetsi bwa perezida furegisiye antoine kisekedi rivuga ko butemewe rero nakubwira ngo rero mu makumyabiri na gatatu rwose kabisa yubahwe aho ndetse kandi ikomeje kugenda ndetse izamuka mu ntera binavugwa neza yuko rero nta mutwe uzaza ubatera ubwo bakabona n'iyo waba urwanisha ibyogajuru dore ko kandi iyo yarangije kugafata mu burasirazuba bwa kongo ndetse kandi nta mikino nta mikino kandi bafite ibi byose bikemezwa neza yuko ari urugamba kandi babanje gutegura mu minsi ishize aho ndetse binavugwa nezbuko rero ari ibintu no bikomeye cyane andi makuru kandi yemeza neza yuko kandi ba guverineri b'intara ya yamarangara ndetse ndetse bo mu gace ka ekwateri na kinshasa bivugwa neza yuko rero bahagaritswe ndetse ku mirimo yabo ibi rero byatangajwe kuri telegram aribwo visi minisitiri ushinzwe ushinzwe ibibazo by'imbere mu gihugu umutekano kuri uyu wa kane ni tariki ya cumi n'imwe muterama bibiri na makumyabiri na kane muku kandi eto media medikong, Congo net muri nyandiko rero hagaragajwe ko imya hagaragajwe ko imyanya yabo igomba kuba irimo ndetse abari babo abari babungirije ga mu gihe kandi aba ababahamagajwe ababa, mu ababa, dote ndetse imushi bahamagajwe n'umushinjacyaha mukuru w'urukiko rusesa imanza ibi kandi bije nyuma y'uko abagouverineri bavuzwe na komisiyo y'amatora seni ngo nka ibikorwa ngo by'uburiganya no kwangiza ibikoresho by'amatora ngo ku munsi w'itora hagathangaha rero ni kubwira ngo rero aba ba guverineri bangahe aba bose barahagaritswe nta mikino aho ndetse binavugwa neza uko rero iritouyu bita seni ndetse ngo ntuvugirwamo abo wirukanye kandi ubu birukanye ntakabuza ndetse kandi ntabyo gutinda amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero emu makumyabiri na gatatu ifite ubuhanga bukomeye cyane aho ndetse kandi binavugwa neza yuko uru rugamba rukaze cyane ikomeje kurwana inkubiri ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko rero emu makumyabiri na gatatu ifite ubuhanga bukomeye cyane aho ndetse kandi iyo kubwira perezida Kisekedi ko yarambika umupira hasi maze ubundi bakubaka igihugu cyabo cya kongo aho ndetse kandi mu gihe cya mbere mu myuzai ya mbere aho yaje gusaba iyi yaje gusaba kongo yuko kandi aba ba emu makumyabiri na gatatu yabagira abasirikare bamubatayo ahambaye ndetse amabatayo nkatatu yazajya agarura umutekano aho byananiranye ibyo byose perezida Kisekedi iyo rabyanze yigira inakureka binavugwa neza yukorerubungo yaba agiye gushyirwa hasi kandi mu buryo bukomeye cyane aho ndetse kandi icyo gukora akizamuyubira andetse ibye ndetse byaa bigiye kujya hanze bikanavugwa neza ko ngomokwiwa majwi ndetse nako bagiye kuzabishyira hanze ndetse bakazasisa amatora bakayasubiramo ariko amakuru yemeza neza yuko perezida kisekede yarangije kwemezwa ni huriro rya seni aho ndetse yavuze yuko ariwe mu kandida watsinze amatora amaburasirazuba abga kongo

ni mu gihe kandi mu makumyabiri na gatatu ikomeje kwesa imihigo aho ndetse kandi ikomeje guhondagura indege zabo aho ndetse ikomeje kuzihanura ititaye ku idini cyangwa se ibyo byo binavugwa neza yuko rero uwitwa amajuru w'ingoma anasutana imakenga aribo bantu bayoboye ingabo byemezwa neza yuko rero urugamba bakomeje kururwana n'inkundura aho ndetse binavugwa neza yuko aba abo mu bwoko abo mu bwoko bw'abatutsi bakomeje kugenda bagwanirwa na ee mu makumyabiri na gatatu ndetse kandi bikanavugwa neza yuko ibi byose bikome bikomeje guteza akaga gakomeye ni mu gihe kandi mu makumyabiri na gatatu iyo ahondaguye mu gihe mu minsi ishize ubwo bafataga agace ka karuba ndetse bafata n'ubundi buce butandukanye amakuru rero akomeje kwemeza neza yuko rero abarwanirag bahataniraga imyanya hagati ya perezida ndetse n'aba marite fayuri ba Denis mikwege n'aba moyize katumbi dereko ko uwo bahag mahigwe ari moyize katumbi byemezwa neza yuko moyize katumbi agifungiwiwe ndetse no kandi agifungishijwe ijisho ndetse no kurinda burugo rwe amakuru kemeza neza yuko rero ubu rugamba ngo rwaba rugiye kuba rubi cyane aho ndetse kandi abaturage bikatanga bakomeje gutabariza moyize katumbi ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko rero ubu rugamba rwakaze cyane mu burasirazuba bwe kongo aho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda bifata indinera amakuru yemeza neza yuko rero ibi byose ngo bikomeje kujya hanze aho ndetse binavugwa neza yuko aba badepite ndetse arimo witwa martin fayuri binavugwa neza yuko rero ibi byose ngo byanze byaje kubamo agatogo ubwo ndetse abaturage baje ko aba bantu bari kwiba amatora ubwo ndetse abaturage benshi bajiye bafata ibisanduku by'aa tora bakabimenagura ndetse ibindi byose bakabinyanyagiza binavugwa neza iyuko rero ibi byose byaje kuba bibi cyane ndetse kandi ko abagiye babikora benshi muri bo harimo abazafatirwa ibihano bagafungwa nta kabuza amakuru rero akomeje kwemeza neze yuko rero ibintu bikomeje kusubira iwandabaga aho ndetse kandi bivugwa neza yuko komisiyo y'igenga y'amatora muri Republika iharana ya demokarasi ya kongo irashinja ndetse ubujura na maritefa, na maritefayuri wari umwe ndetse mu bakandida umwe wari mu bari bahanganye na president kizekedi aho ndetse avuga ko ndetse ngo yariganyijwe ndetse amafaranga yagombaga kwifashishwa kwifashishwa mu matora gutora ngo yabaye muri iki gihugu ni mu kwezi ni mu kwezi k'ukubozi maritefayuri yabwiye itangazamakuru ko komisiyo y'amatora seni ndetse ngo yibye akayabo k'amafaranga akayabo k'amadolari angana n'igihumbi magana atatu yatanzwe ndetse n'inkunga yo gukoreshwa mu matora yagize yagize ati yagize ati banyamuryango ndetse ba seni bari ba Baseni sani riga biba ifaranga zari zatazwe ngo zifashe gutegura amatora atindetse gura bibye miliyoni imwe na magara atatu imuna gwamishirin rero avuga ko bo nkaba a demokarasi ndetse ngo nku kuvuga ko za ma kuba amatora aheruka kuba ku ba muri ara yari amatora a te iso ati ndetse denis kadima ubugume bwo yari yarabukoze ati yarabukoze ati turasaba rero ko denise kadima na komite ye na komite ye bose bafatwa bagahanwa n'amategeko fayuri avuga ko rero kadima akwiye kwegura cyangwa se agatabwa muri yombi ngo kuko ngo uretse kuba komisiyo komisiyo ayoboye yarajambije ibigendekere imigendekere myiza y'amatora anavuga ko uyu mugabo ndetse ngo yangize yagize uruhare mu kwibira amajwi perezida kisekedi ni mu gihe kandi urukiko ndetse rushinzwe kurengera itegeko nshinga ndetse ngo kuwa kabiri yatangaje ko kisekedi yatsinze amatora bidasubirwaho ndetse kandi yemeje ibi mu gihe kandi hari hashize iminsi abakandida abakarita umunani barimo uyu fayuri ndetse ka katumbi na mikwege n'abandi basaba basaba urukiko ko amatora yasubirwamo ndetse ngo ariko bi ariko rubitera utwatsi ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko rero uyu marete fayuri ngo yasabye ko amatora yasubirwamo babitera utwatsi binavugwa neza yuko rero ibi byose ngo bikomeje kugenda biba bibi cyane amakuru yemeza neza yuko rero uyu maritefa yuri ari mu bahatanye cyane nawe mu bijyanye n'amatora aho ba denise mikwege abo bose nabo bari bicecekeye bari aho ariko nabo biyamamaza binavugwa neza yuko rero n'abandi bakandida bamwe na bamwe bagiye bahazira bagiye baraswa abandi bakicwa binavugwa neza yuko uyu perezida kiseke ndetse ngo yagiye abashyiraho iterabwoba riteye ubwoba amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero ahagana mu burundi reka tugira akumbana kure ejo mu burundi zibiri kwemezwa neza yuko ikiswe umunyarwanda wese uri mu burasirazuba ubwo uri mu burundi ahangaha byose rero ngo bagomba kumwirukana ku butaka bw’u Burundi utavuye ku butaka bw’u Burundi agatabwa muri yombi agafungwa byihuse ni mu gihe kandi leta y'u rwanda yatangajeyuko kandi giye gucyura abiswe abanyarwanda bose e bari mu burundi abo bose igomba kubacyura bakaza mu gihugu cyababyaye n'akabuza ndetse kandi ibyo byose bikava bikavaho nakabuza amakuru yemeza neze yuko rero ubu ngubu umutekano wabaye mu bicyani hagati y'u rwanda n'uburundi aho ndetse kandi Burundi ngo bwadanangiye imipaka yabwo yose ndetse ngo nakabuza nandi uza kandi icyo kongeraho ngo kugeza igihe ndetse ngo u rwanda ruzisubiriraho reka mu bwire ko ndigutegurira andi makuru yandakurikira ni mu kanya gato karibuze turi kumwe gatanu kandi